mutima ko Yesu yangura nanjye siza ugu zahora ririmbi insinzi ya Yesu yanyujuje amahoro Umunezero ko Yesu yangura nanjye siza ugu zahora ndirimbe insinzi ya Yesu yanyujuje Aleluya. Mumbabarire munyikirize. Umuntu wese yisubiremo. Mwikirize mwese hadasigaye n'umuntu n'umwe. Aleluya. Turirimba indirimbo nshaka kuzashira kuri video mu gitondo twayiririmbye. Yavuga ngo Umunsi azazurwa wapiriye muri we Wape mu ituro bw'umucunguzi Bazahurira mu ijuru n'abazababayo Zawa mpari nanjye sinzabura Umunsi azazurwa wapiriye Oh
Ataka wia
mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Nakuja Yesu kama mwizi na hukumu yake. Ndugu shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Ndugu shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Lakini mwenye kuzuru azurumu sana, na wafanya uasherati afanye sana. Wizi aibe mama, aibe sana, na mwenye kujitakasa ajitakasa. Lakini mwenye kuzurumu azurumu sana, na wafanya uasherati wafanye sana. Wizi aibe mama, aibe sana, na mwenye kujitakasa.